Umwarimu agize gutya ava amaraso, abanyeshuri batangira kumukomera. Umuhungu umwe niwe wagejeje kumufasha, gusa kubw'impanuka amujyana ku zuba ritangira kumwangiza. Rero babyishimiye, ritangira kumugira nabi, batangira kumufata amafoto babyishimiye. Gusa mbere yaho gatoya umuhungu bamufataga nabi, bamunyuzura mu ishuri rwose, ndetse n'abarimu bakajya babyirengagiza batabyitayeho. Aza gufata umwanzuro umwe, avuye mu ishuri ajya kureba aba bandi, yabaga ati: "Se ni ukubera iki umuntu yuzura mubikora mubitewe n'iki?" Abasaba gusobanura, gusa nta kindi bamusubije usibye ibitutsi byinshi cyane no gutangira kumukubita. Yaje gufata umwanzuro, aravuga ati: "Ngomba gushaka uburyo mbikora." Aza kuba recordinga mu ibanga, ashyira ibimenyetso umwarimu we, aramubwira ati: "Ibi ngibi wabirecordinze nibyo, gusa nta kintu byakumarira, kuko bimeze nk'aho nyine ari agatego bateze, nta kintu byakumarira." Yaje guhita rero bimurakaza cyane, afata ahubwo umwanzuro wo kujyana ya team, none akayiyungaho kugira ngo tuzongere kumukora ibyo bamukoze nka mbere. Icyabaye ni uko bageze ahantu hamwe gusa mu rugo rw'umuntu, batangira kureba rero ikigo, urugo rw'umusirikare, hari ikarito munsi. Baza kureba ikarito, bagira amatsiko yo kumenya ikirimo imbere. Gusa hari umusaza avuga ati: "Turaza kugaruka nimugoroba tuze kumenya ikiri muri iyo karito." Baze kuza nimugoroba rero, baza muri rwa rugo rwa musaza n'undi bamusangayo, bibatera ubwoba cyane, bameze nk'aho umusaza n'ubundi yabuze intekerezo ze. Gusa bagize ubwoba bwo kumureba no kugira ikindi kintu bamukoraho, baravuga ati: "Reka tuyisore hanze ino karito, turaza kubimenya." Gusa bataragera kure hari icyo bumvishe.